Shabi, nawe Eh. rero uratinda. Ese niho? Umeze bite se? Ni byiza. Eh, Wowe se umeze ute? Se uri kwigira ibiki noneho? Eh? Uri kwigira ibiki? Nyine urumva, ubu ngubu ntabwo wemerewe kwinjiramo hano. Kubera? Urumva boss yarambujije. Oya se, ah. Nanjye w'inshuti yawe se kandi? Arumva wowe turi inshuti, ariko boss yarambujije, yarambwiye ngo njye mvuge ko adahari. Awe, ariko arahari. Arahari, ariko kubera ko atarambwira Ndahita ko ngaruka. kubera ko atarambwira ko winjira, ubu ntawe uhari. Ndahita ngaruka. Si uri kubona ko ndi no kwihuta? Do nazanye urukweto rufunguye iki, ndahita ngaruka ni ukuri. Ariko nyine Si urumva ubu useka, wisetsa ibiki? Nyine Imbeba urumva yabyaye umwana w'umuhungu. Ntabwo byakunda rero, birasaba nyine boss abanza ampamagara. Oya sha, nga reka mbwire, turi inshuti. Ni turi inshuti. Sinkugurira nubwo dore dusiga tunga nagira ngo nta n'amafaranga ngo Ngaho niba ushaka nyine kwinjira, banza umuhobere, ndahita nkukingurira n'ubundi se ko boss ahari. Ubundi warasaze. Oya nyine urumva, Eh. boss ntabwo yemera ko hari umukobwa winjira hano, ariko numuhobera. Birasaba kuguhobera. Ngangwe no nkuhobera. Noneho oya, wakongera ukamubera rimwe ugahita winjira. Okay, nta kibazo, nta kibazo, ariko utavuga ko ari njye gukinguriye. Mvuge kare? Uvuge ko wasanze Hari undi muzamu hano. Uvuge ko wasanze urugi rufunguye. Sawa. None se ubwo wagendana n'akantu nguriye? Mana yanjye, weho n'amafaranga mufite. Eh? Ni ukuri niyo wama Ubwo ni yayandi y'inzoga, ndakuzi. Niyo wamaho dukeya, ariko nyine Akira, dore nayo nari. Ubundi erega niyo mpamvu ngukunda, wowe uri inshuti yanjye. Nuko sawa shu. Murakoze akabyere.